Banyarwanda, ibintu birasekeje pe. Noneho numiwe. Umugabo yagiye mu rugo rw'undi mugabo agiye gusambana. Ahageze noneho, mu gihe amajije kwambura ageze ku gitanda, agiye kumva yumva nyir'urugo arakomanze. Wa mugore aramubwira ati: "Genda winjiremo hariya mu mutiba urimo hariya." Noneho ubwo akana kari karimo kari hanze babyara bakabujije kwinjira. Ka kana kabonye se, bahita binjirana. Bageze mu cyumba, ka kana: "Papa, papa, papa." Umugabo yitiba, umugabo yitiba, umugabo yitiba papa. Aragenda, ise aragenda, arebye mu mutiba abona cya kigabo gikanuye, akibwira ati: "Ngaho sohoka uvemo." Asohotse avuyemo, asanga na ka kenda k'imbere ntako yambaye. Avuga ngo: "Ngaho sohoka ugende." Umugabo ubwagenda, ahubwo yifata ku kibuno cy'imbere. Murumva bidasekeje koko? Reka mbabwire bo, sinzi niba nabivuga gute. Nimumfashe tujye tugira abantu inama, kuko nabyo birakwiye. Ariko nanone se nongere nibaze, ejo bundi narasimbutse, nsimbutse ngize ngo ndasumira izuba, izuba ngiye kurisumira ndarihusha, nsanga ntari muremure. Mwebwe mujya mubishobora? Mujye mwihangana, dusaba Imana kugira ngo izatwongere uburebure, tube barebare mu bitekerezo, tube n'abarebare mu gihagararo, kuko nta muremure wamanuye imvura. Ari uwo mwabonye se? Yewe, birasekeje kabisa. Ejo bundi nibwo umwana w'umukobwa atambuka uruhande, anambutse uruhande, ndamaze: "Umukobwa witwa nde?" Ngo: "Ye," ngo: "Nitwa uko munzi." Ngo: "None se ngo muragira ngo mumenye ngo birenze aha ngaha?" Ngo: "Nyirebere urebe." Njye ndamubwira nti: "He, sawa." Ngize ngo ndamureba, yarinze arenga, agenda ahindukira ndeba nirikira. Murambabarire, reka reka, ndesaziye.